Turabasuhuje nanone ibihe byiza nibyo tubifuriza tugeze muri wa mwanya mukunda muri benshi w'amakuru ku buryo burambuye amakuru utasangande amakuru yihariye amakuru yonyine ku cyerekezo TV tubagezaho kandi dushimira ko muyakunda muri benshi uyu mwanya mamutegereje muri benshi mu bihugu byose bigize isi muherereyemo mu bihugu byose bigize imigabane yose iri kuri iyi si mu bihugu byose abari kutwumva muri aya masaha tubifurije kugira ibihe byiza kandi tunakomeza kubifuriza za kugira ubuzima buzira umuze duvatanya uru rugendo rwo kumenya ibiri kubera hirya no hino ku isi mukanda kuri sibone ubwo nabakoresha ururimi rw'igifaransa subscribe ukakoresha ururimi rw'icyongereza notification ni kakazogera ni inzogera nyine ukanda kugira ngo nidushyiraho amashusho ahite akugeraho nta segonda ariciyemo ikindi kandi nuko mugomba no kuduha ibitekerezo ku makuru atandukanye kugira ngo niduhindukirana n'andi makuru muze kuyumva kandi abagereho nta nkomyi kindi ni icyo twita gusanyiza abagenzi banyu aya makuru tuba tubagejejeho mu buryo burambuye nabwo twizimba mu magambo reka tubabwire ikiri kujya mbere muri aya masaha inkuru zidasanzwe inkuru murajya mu wigenda mwumva mu hagati ndetse no ku musozo mukumva ibyiza bidasanzwe biri kwera hirya no hino ku isi muri aya masaha rero dore inkuru iri gucicikana ku bitangazamakuru bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga ni pasiteri wa telefoni Imana ari mu iteraniro abayoboke bimaze baratungurwa uyu ni umupasiteri witwa Paul Sanyangore uyu ni umupasiteri wo muri Zimbabwe mu gihugu cya Zimbabwe yatunguye abayoboke b'idini ubwo hari mu materaniro n'ubundi afata telefone ye maze igendanwa atangira guhamagara Imana aho iri mu ijuru maze baravugana ni kuvuga ngo ikintu cyari kibaye yari gusengera umudamu hanyuma biba ngombwa ko afata telefone uti byagenze gute muri icyo kiganiro yagiranye n'Imana yayibajije icyo agomba gukorera umugore warupfukamye imbere maze atakamba abari aho ngaho kandi bafashe amashusho y'uwo mupasiteri agenda mu rusengero yumvikana avuga amagambo ameze nk'ayo mu kiganiro gisanzwe umuntu agirana n'undi kuri telefone ubwo yakoraga rero icyo kiganiro ayoboye abo muri iryo dini bari batwawe bakurikiye baririmba ndetse ngo banikiriza mu majwi iyo ibyo pasiteri wabo yavugaga no kuvuga ngo bari bari mu mwanya wo kuramya no guhimbaza Imana pasiteri atangiye guhamagara Imana baratwarwa ibyo avuga bakabisubiramo bahimbawe mbese bimwe bavuga ngo umwuka wera uramanuka abantu benshi cyane batangira kwibaza ngo ese mu byukuri koko ni Imana bavuganaga niyo yamusubizaga ese byagenze bite ni imvugo zitatukanye ziri gukomeza kugenda azivugwa mu ncamake twagerageje kureba ikiganiro uyu Sanyangore yumvikanagamo yagize ati mu ncamake ubundi yatangira avuga ngo hello ni mu ijuru tuvugana uyu mugore uri hano mana data uramuturusha kumumenya ati uramuntumaho iki ahita aseka cyane aratangara ati ese ati yego reka mubaze hari naho uwo pastor Sanyangore yageze maze yumvikana abaza ngo none se mana data dukora iki kindi gusa ijwi ntabwo baryumvaga ryo uri kubasubiza ryo uri gusubiza uyu mupasiteri ubwo bashere batangajwe n'ibyo bari kumva gusa nta jwi ry'Imana ryumvikanye kuri iyo telefone amashusho yafatiwe rero muri urwo rusengero yagaragazaga uwo mugabo avuga amagambo menshi cyane nk'ayo mu kiganiro gisanzwe maze akagira aho avuga ko Imana imubwiye indwara abana be barwaye bikarangira avuga ko Imana ngo ihinduye amateka y'uwo umugore ahangaha rero turi gukomeza kugenda tubabwira amakuru dukesha kinyamakuru burawayo 24 avuga yuko ngo uwo mupasitori wasa wo muri Zimbabwe Sanyangore yatangaje ko afite nimero ya telefoni y'Imana kandi ngo mu minsi yavuba ngo akaba azayitangariza n'abandi babishaka bose bakaba babasha kwivuganira n'Imana murumva ko rero nimero ya telefoni y'Imana igiye kujya kumugaragaro twerekeze nanone ku mugore nanone wihanangirijwe n'urukiko kubera urusaku abafite mu gihe cyo gutera akabariro iyi ni inkuru idasanzwe ni inkuru idasanzwe iri kuvugwa kuri uyu mugore rero wagejejwe mu rukiko rukamubwira yuko agomba kugabanya urusaku asakuriza abaturanyi asakuriza abantu batandukanye bamwumva kuko ngo ntabwo bisanzwe
igihe cyo gutera akabariro yo kigeze ngo biba ari ibindi ibindi. Uyu ni umugore w'imyaka 53 y'amavuko ukomoka mu gihugu cy'Ubwongereza witwa Caroline Cartwright. Urukiko rwo mu Bwongereza rwamutegetse ko agomba kureka kujya asakuriza abaturanyi mu gihe ari gukora imibonano mpuzabitsina. Uyu mugore Caroline we ngo ntabwo yumva uburyo urukiko rwamubuza gusakuza mu gihe ari gukora imibonano mpuzabitsina, kuko ngo ari bwo yumva ari kuryoherwa iyo asakuje, kandi ngo iyo ari gusakuza n'umugabo we nibwo nawe ngo yumva ko yakoze akazi k'abagabo. Carolina rero n'umugabo we ngo barihanangirizwa cyane n'urukiko. Ni ibintu bitangaje cyane rero n'abakuru utasanga ahandi. Ni ku Icyerekezo TV dukomeza kwacukumburira inkuru zitandukanye ndetse inkuru utasanga ahandi. Mwebwe mujye mudukunda gusa, ubundi mujye mubona ibyiza mu bice muherereyemo byose, abari mu kazi, abari mu rugo, abari mu modoka, abari n'ahandi hatandukanye. Twizera ko ajya makuru abanogera. Turacyaganira kuri inkuru ya Carolina. Ibaze nyine kuba umuntu yihanangirijwe ngo nuko asakuza atera akabariro. Itegeko rero ryaje nyuma yuko abapolisi baje mu rugo rwa Carolina maze bahamagawe n'abaturanyi be inshuro zigera kuri 30 zose mu buryo bwo bacecekesha, kuko ngo babangamira abaturanyi. Mu kiganiro rero uyu mugore yagiranye na televiziyo ya Channel 5 yo mu gihugu cy'Ubwongereza yagize ati ntabwo byanyorohera gukora imibonano mpuzabitsina natekereza ati ahubwo ngo ngira urusaku rwinshi cyane. Urumva ati ngira urusaku rwinshi cyane kuko aribwo numva ndyohirwa aho guceceka. Mu rwego rwo kurinda ko urwo rusaku ngo rwagera ku bantu, Carolina yahisemo kugura igitanda kidasakuza ndetse ngo n'icyumba bararamo we n'umugabo we bagikikiza ibintu bituma urusaku rudasohoka hanze. Carolina rero abwira umucamanza yagize ati ntabwo nge nigeze niyumvisha impamvu abantu bansaba ko naceceka, kuko ari nge cyane cyane ni ari nge uri gusakuza mbifata nk'ikintu kidasanzwe. Ntabwo niyumvisha ibice bakomokamo, nagerageje no koroshya ibibazo kugira ngo ntabuza abantu kuryama nijoro. Imibonano mpuzabitsina nyikora mu gitondo kugira ngo abo baturanyi bavuga ko mbabuza gusinzira batsinzire. Ni ibintu bitangaje rero benshi cyane ku mwanya nyambaga bakomeje kubigarukaho batebya benshi mu bagabo bakomeza gukunda aya mashusho ndetse n'iki kiganiro cy'uyu mugore mu buryo bwo gutebya benshi cyane batangira kwaka nimero kugira ngo bazahure n'uyu mugore, ariko n'umwihariko udasanzwe nyine ngayo ngoko rero ku bantu bakuru. Ubwo iyi nkuru nayo ntabwo mukwiye kuyicikwa, kandi ibihe byiza nibyo tubifuriza. Turacyari rero mu nkuru zijyanye n'ubushinjacyaha ndetse n'ubutabera. Reka twerekeze ku numa. Iyi ni numa nayo rero yatangaje abantu benshi ubwo yafatwaga igafungwa izira kugerageza kwinjiza ibiyobyabwenge mu kindi igihugu. Iyi numa rero nk'uko bisanzwe ngo yafatiwe mu gihugu cya Kawaiti, igihugu giherereye mu birwa bya Perise. Aha ngaha ngo bikaba bivugwa yuko ngo yaritwaye ibiyobyabwenge bikoze mu binini bigera ku 178 bijyanye mu kindi igihugu. Ikinyamakuru Demira nicyo turi gusomaho iyi nkuru, cyanditse ko iyi numa yaritwaye ibindini byo mu bwoko bwa ecstasy pir mu gafuka gato cyane ko mu mugongo, maze bayikoreye ikaba yari ibivanye mu gihugu cya Iraq ibizanye muri Kuwaiti. Polisi yo muri iki gihugu kandi ikaba yahise yitangaza yuko nyuma yo gufata iyi numa bahise bayifungirana, maze akantu bayifungiraniye ni ahantu hagizwe ibanga mu gihe ngo ibyo binini byo yarihetse mu gafuka ngo bayisanganye bigiye gukorerwa isuzumwa bagasanga nyine ari ibiyobyabwenge, hanyuma bikaba ngo biri mu iperereza ryaho yari ibijyanye. Bikaba rero bivuga yuko ngo inzego zishinzwe iperereza zatangaje yuko ngo ibi binini byaba byaroherejwe n'abacuruza ibiyobyabwenge, bityo ngo bakaba ari bumwe mu buryo bari bakoresheje kugira ngo bigere aho bigomba kugera hifashishijwe iyi nyoni. Yo kuko ngo n'ubundi busanzwe ntibyemewe, ndetse hari n'inzego zibishinzwe kubirwanya zivuga ko yuko zibirwanya zivuye inyuma muri iki gihugu. Abantu benshi cyane rero bakaba banatangajwe n'ukuntu inyoni ibasha kuva mu gihugu kimwe ikajya mu kindi
kandi ijyanye ubutumwa kandi ikabukikizayo abo aho bwagenewe ikabugezayo nyine nta mpamvu yarangiza igataha aho yaturutse gusa subwa mbere ibi ngibi bibaye ko kohereza inuma zihetse ibintu nk'ibi kuko muri 2016 hafashwe nanone inuma yari ijyanye ibyo byabwenge muri gereza ya Costa Rica ngayo ngo rero ndi inkuru zitandukanye ziri kwa hirya no bihugu bitandukanye turi kugenda dusatira umusozo inkuru zikurikiyeho ntizigucike kuko nazo ni inkuru zidasanzwe tugeze kuri iyi nkuru havutse ihene itangaje ifite ijisho rimwe gusa ngo banatangiye kuba batangira kuyiramya ibingi nyine byatunguranye abantu bo mu gihugu cy'Ubuhinde bahirutse n'ubundi kuvukisha ihene ifite ijisho rimwe maze baturangiye bakaba bakomeje kuyifata Imana yabo Mu cyumweru gishize nibwo mu gihugu cy'Ubuhinde mu gace ka Asani havutse ihene itangaje ifite ijisho rimwe mu gihe benshi cyane mu bantu babogeye iyo hende iteye mu buryo budasanzwe babonaga ngo ko nta gihe kinini izamara ku isi gusa ngo hakomeje kugenda hatungurana ibintu biri kubatungurana niko ngo igejeje ku gihe kiri kinini ikiri nzima iyi hene kandi yavukanye ijisho rimwe nta zuru ifite muri rusange iteye mu buryo butangaje ibi byatumye benshi cyane mu baturiye aho iyi hene yavukiye bakomeje kuvuga ko ari ihene ntagatifu ndetse ngo yuko ngo bamwe batangiye no kujya bayiramya ikinyamakuru wasomaho iyi nkuru rero Ni kinyamakuru The Sun mukuri dasi uwavukije iyi hene aganira n'iki kinyamakuru iheri dasanzwe yini yatangaje yuko yabonye iri ari isanganya gusa ngo ari n'igitangaza kuvugisha ihene iteye itya ihene yavukanye rero ijisho rimwe yatangiye kuramywa nk'Imana mu magambo ye yagize ati ngewe naratunguwe cyane nabonye ari igitangaza ndetse abantu benshi cyane bakobeje no kuza kunsura bakaza kureba iyi hene Ayo namwe mu magambo uyu mugabo avukishije igihe yavuze mu kuri yatangaje ko mu by'ukuri ngo agiye kwita ku ihene ye yatumye aba icyamamare ngo agiye no kuyitaho no kuyiha ibyo izakenera byose iyi ndwara rero iyi hene yavukanye ngo ni indwara yitwa sikropia ikaba ngo ikunze kwibasira amatungo atandukanye arimo ihene intama ndetse n'indogobe dusubikire ahangaha rero dusubikire ahangaha mu byukuri dusubikire kuri iyi nkuru n'ubundi ngira ngo ni inkuru itangaje mukwiye kujya mwumva ariko mukanasangiza bagenzi banyu aya makuru mukanadukunda mukanakanda kuri subscribe ndetse na mugatanga n'ibitekerezo kugira ngo ibintu bigende neza ibi byiza niyo tubifuriza amahoro n'amahirwe ibyegeranyo ibiganiro bitandukanye n'amakuru ku Icyerekezo TV bikabacike mugire ibihe byiza hasta la vista